Kurikira filime Amayobera, Amayobera, Amayobera. Ase shari ware. Ase ware. Ase ware. Wambwira ahantu waraye ubu koko waraye nagutegereje habe no gutaha reba igihe utahiye ndakuyamya mugore wanjye nende washatse undi hano ate mugabo mwe ubu bintu mba mubajije koko mba nkubohoye ese urambaza ubundi ndi umwana rero ase ubu ugomba nkuhangayikiye n'undi munsi utazongera kumpangayikira ntabwo ndi umwana wabyaye ese undi mwana muto wagenda kabo ase reba igihe wagende reba isaha utashye nagutegereje genda kuyamye ndakuyamye ntuzongere kumpanga cyane undi munsi mugabo mwiza basi niba nkubashe mbabarira Oh yeah, let's. Now go in.
meze bo ni ndaho wagwase taka nyine cha uki karagwa kazi hatasuba bakora akazi ibaze nakanda shani na gera neza ko Kanza nukuno mwemye Kuno wali wanga frango mani Gira re Makan Akuse mgira Kwenye neto Wali mi chito ndirigwa mkazi nje kuguha Chito ndirigwa Kwasi wangiriri moniri Mwa Nye nje kukwa aga shokora Ushiriri prince Je suis un peu plus jeune que moi. Je suis un peu plus jeune que moi. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas nanjye wanyumva nabuze muri umunanje usinza hano basho nibura iminota 2 nongere ku mwana wanje ndumva umutima wanje nezerewe nanjye ndakubwira ngo nabuze muri umunanje kubera wowe yaraje njugunyira umwana aragenda kubera wowe wamuhangayikishije sista ngirire muhe erega wa mugabo we kuko uri kumwe n'umwana wawe narabuze muri umuna wanje nanjye naza hano ari birambabaza ukuri mfasha pe oya mfasha rwose oya ndakwinyinje mfasha n'ukuri wamfasha babarira rwose Assez chaleureux. Assez chaleureux. Assez chaleureux.